None se Nzovu, itabi mu Cyongereza ryitwa ngo iki? Firitiri. My God. Niko musore, ni igiki cyakuryoheye kurusha ibindi? Nta kintu cya mbere cyanryoheye nk'umukobwa dukundanye kuba yankunze nzi ko ndi imbwa asha. Kubera iki? Nta kintu na kimwe yigera nsaba, baguma avuga ati: "Ah, yo ni imbwa." Weho ngo iki, Kanyo? Ninde wigeze abona umusore ufite imvi? Inde? Tangira umbwire uwa mbere, ntabwo wamubona. Tukuwote. Tukowote yitwa nde? Tukowote simuzi, sinamuzi nta n'umuzi. Nyamabo, gira ikintu ubwira Nzovu. Nzovu, uzi ko ukomeje kujya wigira gutya nahita naka igipapuro ukanyishyura? Ntukibe iki? Ah, Nzovu yagukanga koko. Uzi ko undi mideli. Kabi kabi nyankabari unkombe mu nnyo. Gitafu, ni igiki ujya wibaza? Nibumba nibaza, iyi nkoko yujuje imyaka y'ubukure ifite imyaka ingahe? Kembo, wo ngo iki? Ikintu cya mbere kizakubwira ko urwaye sida Ni uko utinya iki? uko utinya kujya kwipimisha. Wowe utangirira ikinini hakiri kare wigorana. Nyarudi, ririmba indirimbo imwe ya Roza Muhando unyemeze. Bwana na tukuvu na nguvu. Avuze ngo ukira. Bwana na tukuvu na nguvu. Mwebwe mundebere uwo muntu nta kibazo afite. Amina, Amina, hey, Amina. Yesu. Yaka, gira abantu ushimira. Nshimira Papa Sava wanze gushaka, nshimira abamenya wanze gushaka umugore. Kubera icyo ushimira abanze gushaka se? Ubwo bwa mbere nari ngerageje gushaka umugore, ariko gusa niba ari uko abagore bateye. Sha, amezi 4 yonyine mwari mumaranye niyo atumye uzinuka umugore. Eba, ndakubwiye ngo no mu buzima bwawe sinzongera gukora iryo kosa, jamais de la vie. Ngaho gira ikintu ubwira abantu. Kuko hano hari abagabo benshi b'inganzwa bategekwa n'abagore, n'aba bafite amamodoka, bafite n'ibipangu. Kubera iki se? Bategekwa n'abagore. Njye si uko nteye, siko nzabaho, nzava kuri iyi si ntasuzuguwe n'umugore. Gihango ngo iki? Ese we, ninde utagura indaya, ninde? Ujya nawe se ujya uyigura? Ko nanjye nyigura bucece. E yaka, ubwo wambaye ibiki? Ni abakobwa benshi bari hano, ngenda ushiba uno njyewe. Umukobwa ufite agatwe kameze nk'intebe y'igare abaho? Uretse. Banze ndizunguze nubwo ritari kujege. Ngaho uribuka ukuntu Aisha yajyaga azunguza ibuno? Rizunguze nkawe turebe. Ariko njyewe ryo maniga turasirenga. Ese sha, ubu ubwo ufite amabere ubundi? Ubu uwakiraho amabere urabona navamo agakobwa keza, bagenda bimaringa. Yaka, ngaho gira ikintu kimwumbaza. Ejo bundi yari kumwe gukora agakobwa ngo ni agasireyi bya danje, ubundi agasireyi bisobanuye iki? Eee, ni abakobwa nyine bafite utumanyeri mu kurarura abatipe. Bafite utuntu tw'utumaniyeri kurarura abatipe nibo bita abasireyi. Amaji, ni icyo uzi kuri mukadafu? Umukada woreka nkubwize ukuri, waravuze ngo ndi umutinganyi. Noneho nicyo umuziho? Nicyo nkuziho. Buretse tujye tuvugisha ukuri, yaravuze ngo njyewe na Move producer wanjye ngo yadufashe. Ngo muri kubikorera he? Ngo muri Wesemani, ndamuzi, sinzanamwibagirwa. Ese Nzovu, babaye bashaka impyiko zawe, urumva umuntu wazimuha wizeye ko ari nzima? Oya, impyiko zanjye nazo abantu bagufiya bareba ntabwo zabakwira. Nzovu, mwakodesheje inzu imeze ute? Akodesha inzu y'ibyumba bibiri, yakamwaza ajya 80. Azaza arara mu cyumba cye, nanjye ndare mu cyanjye, tuzaduhura muri salo. Ubwo si yose niwowe uzajya uyatanga? Azajya yishyura 40, nanjye 40. Nzovu, ngaho gira ikintu umubwira nyine. Ariko yaka, nubwo tugiye kubana. Uzagendera ku mategeko yanjye, ugomba kuza utaha. Njyewe ngendera ku mategeko yawe wowe. Niwe ugiye kuba umuyobozi w'urugo nyine. Kagasazara. Wowe utwo tuntu G-Taff yasize ku mutwe urabona tumeze nk'iki? Utuntu G-Taff yashyize ku mutwe wagira ngo ni amasazi ari ku mabyi. Gasubiremo ako kantu. Wagira ngo ni amasazi ari ku mabyi. Jack ngo iki? Sabaza akamusaba umusundi wese kugira ngo babonane. Usanga umugore ari hariya arimo aradandaza igituba cyiwe, mukayikora kubona ukamubona ngo mu bitenge. Nzovu urabona izamara imyaka ingahe muri iyi Kigali? Kubera izi nzoga tunywa. Nzovu atanywa inzoga yamara imyaka 100. Niko uzamenya ibyo bibaga. Tumbura urunero. Ngo iki? Tumbura urunero si urunero, umwoyo wo ntubyimba ukaza inyuma. Nuko ujyaniraga ku buriri, umwoyo wari waje inyuma wawe se. DJ Vig, wakemera gushaka uri umugore wa kabiri? Ubwo nawe nishe uwa mbere. Ama G, ni iyihe ndirimbo waririmbye ikagukorera se? Naririmbye umuntu umukecuru ampa inka i Nyamata, ndamushimiye ahantu aherereye nubwo ntarajya gukura ubwatsi. Umuntu. Umwana w'umuntu utima amazi yo kunywa akayamena, uwo muntu uri kumwumva.